zina kwa ya musango tumazina twe turayizi tumanye songa wacu tugenda kuzina amen tuzamure ibikora tukiwa Aruko twaba dufite Yesu tukagira abagabo bangana gutya usohoka ngo tuna Yesu tubana wewe ati timugira ngo uko mbaye cyangwa nasase abandi narabuze Nyahumure wanje yari umugisha muri rwo rwanje abandi gusamfanya yawe Nyahumure yavutse mu rugo rwanje ngize imyaka 10 yazari kwa makaga ngamaze imyaka 10 amwana afite ngasina mwana uce mzara muzima ngo byari muzima banana Nyahumure avutse mu rugo rwanje amaze mama aba mwisa mu rugo rwanje nabo yamurungi makaga yaje kubyara nk'abazungu bageno kuzaranga abazungu Nyamiza Nyahumure yari mwiza umutima ako abade murungi kumbi yari umuzungu abade muzungu kabisa shimira Imana ko Nyahumure yansigaye abana yema niba zakatuna kwamba akenda abana hari umuririmbo waririmbye aravuga ngo bora mwimbe ayibana sina kucyakona ntabwo bafite habe nagato sina kucyakona wade Yesu mbere maso ntabwo bafite habe nagato Yesu mbere maso haleluya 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 Amen. Amen. Ishimwe Imana yampaye muzima. Amen. Igihe ntaramubana neza nasenga kabango Mana uzampa umwana nzamugutura gukorere. Ndasi namufuna gati mukamu mwana jamukuwa akukorere. Ngo butse ngo mugire. Obwacha bwana mufuna ndamushingira. Nemo wasiza ashaka ko gutinda kugira umwana. Yabawo kuzara ngo butse aramugira. Obwacha nazara abana nyine mwese afite umwana itwera naye nakunganya umwana. Bose umunsi umwe arampamukira sinzi ko yabaye
kuyabaye nyine nuko wacu nakurumuna ngo semana we nanya yakubwiye ngo ajya gukorera none uyu mwana ikubigenza umwana akoze ati ariko ngo buca umunsi w'Imana iramugarurira wacu nakurumuka tunanamukorera nada ngo none tukumwe kati turiwe munahe afite Yesu ariko ngira ubwo none aracika intege nari nyine kutantagera kugwa mama munsi rambira aya makuru mugize ura kureba mwamba muri regano kumaki umugore wamvuye gusenga urugo mabudo kusaba nageze mu rugo asanga abantu babaye kuko ibyatsi mu rugo nasange wakanga barigisi bari mukuru wakawansi ndakingura ejo rufite ifunguzo nizigura waka ninjira mu cyumba nari mfite Bibiliya ningira mu kisengera ndayirambika hasi nigiteka hasi bwa ndasenga mpagaze ndavuga ngo Mana nari gutuma musha simpemuke no kugwa musha nabirize ngo naho umurase nari gutuma musha Mana we mutima umujya mukama ndasohoka mu cyumba nemfuruma mu kisenge abariko baza kundeba abaringa bagiye kuba akababwira ngo nimukomere kabicaza nimba gamanti mutura abaje bamiriza abaze bakurindura ngo nimukomere nimba kabicaza nuko mumemba ndakomeye ndakomeye shima Imana ko muzima komeye nimba kwa muzima naye yagumiye nabari munabe n'abakuru uko muziko ndabana yacitse integero uko Yesu umurika papa guma aho muradusigiye abana yawo umugisha urumukisa haleluya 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 Imana ihimba subira pa gatoya gusanga umwanya serwise kambabulire ku mawulire g'abaana bano uyu yigeze gukora amasengesho y'iminsi 3 oya yasabe ennaku 3 batangiye kwiga okuvanga atandise okusoma kugeza no okutuusa leero sinza mu ishuri simusasula wadde ekifuba yigeze kushaka amasengesho y'uyu mugabo nagendako mu kusaba n'omwami oyo ngo tumare tunaaba mu gitondo twamala kumakya dutashe tugeze haruguru y'inzu twatuuka twari dufite ikibazo kirimo gye twali tusabira naye ngeze haruguru y'inzu mutarampamagara bwenatuuka arambwira ngo bakaleka ennyumba nampula essimu omuntu jewe n'umugore wanjye twakutegereje nangamba nze ne mukyala wange twakulowoozezaako none tugiye kubaza kwifara tugenda kukuwa ssente wotugeze nimero mubarima otuwa tutarinjira mu nzu nga tetunaakuyingira mu nnyumba tuba tugeze haruguru twatuuse wali waggulu yamaze neza nazisindika mangu ago kintu zanyibuka nije mu nzu sinzi uko nakoze ndambwira ati ngena musho nayiga bulira namugamba sitera kumuganga namubwira ati bindi bisubizo byacu tubanze tuje muri station hano nemugamba tutugende wano wamanga tuli turamanuka hano hepfo netuuka wamanga ndamugurira ndamubwira ngo bambaye nemugamba nti bafadde sente none nga tugende tuje kugira abandi tugende tuwulire abala nti twasebe katonda yatuwulire none nga
uri hejuru ya byose, nta muntu